ndakwakiriye mu gice cya mbere cy'inkuru yacu nshyashya yitwa umugore w'ishyamba. Uri kumwe na Clema mu nkuru z'urukundo Mix hamwe na timu yose y'inkuru z'urukundo Mix YouTube channel. Niba ukunda inkuru zanditse neza, ziteguye neza, zirimo ubwenge bwinshi, zirimo ibintu byinshi cyane, iyi nkuru ntigucike. Ibyo nkubwiye ni kokori, reka twitangirire. Mu mutima wanjye numvaga nishimye cyane cyane bitewe na connection y'umushuti wanjye twahuriye kuri Facebook yari yampaye. Ibi byari nyuma y'uko namwohereje dokima zanjye akajya kundepoliza mu kindi gihugu, igihugu cy'iwabo. Nari maze igihe kinini ndi umushomeri, yari yampaye rinye rero yuko iwabo ari akazi, nari nasabye akazi ko kwigisha. Kuko igihugu cy'iwabo rero cyakoreshaga igifaransa gusa, nari nasabye akazi nyine ko kwigisha icyongereza. Bashakaga nabo ngo kugira ngo binjire mu cyongereza babe birenge. Icyo gihe rero ngo hari amahirwe kuko bashakaga barimo bigisha icyongereza. Nkuko yari postinze rero kuri Facebook, yari yambwiye ko hari amahirwe menshi yo kubona akazi. Maze kumubwira ko nzi icyongereza neza kandi nize kukigisha, ambwira ko nta kabuza nta kibazo namwoherereza dokima kuri email ye, hanyuma nyine akazandepoleza. Kumbwira ko rero byaciyemo kwa kazi nakabonye. Ibyo ntibyigeze bituma mbasha kwihishira, ndetse byagaragaraga mu maso yanjye nyuma y'uko anyeretse ko banyemereye akazi kandi ko bamisemo. Nubwo nari wacu kamembe nyine iyo muri za Rusizi niho gihumva. Nuko nyuma y'urugendo rurerure rero nambutse umupaka, ndetse kaburimbo tugenda tuyita, twagiye amasaha menshi ndetse budukereyeho. Ubwo nari mu muhanda w'itaka, umuhanda muremure cyane muri icyo gihugu nari ngiye kwigishamo, mu cyaro cya Rungu Akasi, aho niho bari bambwiye ngo nzahera akazi. Ubwo nyine mu ntara ya Rungu nyine, gake gake ndi mu modoka, nkomeza gutekereza rwose numva nishimye. Ibitekerezo by'ako kazi n'uburyo nzagakora bigenda binzamo gake gake, bigenda bikura mu mutwe wanjye. Natangiye kwibaza ndi mu ishuri, ndimo kwigisha isomo ry'icyongereza, numva binshimishije cyane, ndetse numvaga ko ngiye kugira andi mateka mashya yo kwigisha secondaire yo muri icyo gihugu abana bari bamenyereye kwiga igifaransa. Ibitekerezo byanjye byakomeje kunzengurukamo, bikomeza gutera imbere, ndetse nkomeza kwiyumvisha ko muri icyo gihugu ari heza cyane aho ngiye kwigisha. Ndetse numvaga ngiye kubaho nk'abanyamahanga bose, nubwo atari iwacu mu Rwanda, ariko numvaga ngiye kubaho neza pe. Nkomeje gutekereza, ntekereza ibyo ukuntu ngiye kujya nigisha, negamye mu modoka mu ntebe nari nicayeho. Iri modoka itwara abagenzi irimo abantu benshi, nubwo nari nicaye ku idirishya. Iruhande rwanjye, iruhande rw'iburyo, haricaye undi mukobwa. Umukobwa agaragaraga neza rwose ko ari umunyeshuri, ariko rero muri icyo gihugu bitewe n'umunaniro rero twaraye tugenda dufata izindi modoka, ndetse budukireyo tugenda nikanga nananiwe agatotsi kantwaye. Ndetse no ku mupaka twari twatinzeho gato tukigera ku ruhande rw'igihugu cyabo, twari twatatse rero uwo muhanda ujya muri iyo ntara. Ubwo twari turikiye mu ntara yitwa Girigiri, agatotsi karantwara rero mpita ndyama muri iyo ntebe ndasinzira. Ibitotsi bitotsi ngo nakagabo byaranshoboye birantwara, nsinziriye ntangira kurota. Muraho nyakubahwa, iryo numvishe ari ijwi rya wa mukobwa twari twegeranye mu ntebe nari nicayemo muri iyo modoka itwara abagenzi. Iryo jwi yarivuze ariko yerekeje umutwe nawe mu idirishya ry'iyo modoka aho nari negamye nafunguye ikirahuri. Muri ako gatotsi numvishe arimo kunsuhuza, arimo kunsuhuza kandi ninjira ntiyari yansuhuje. Ni njyewe usuhuje? None se urabona muri iyo modoka harimo abantu bangahe? Harimo abantu babiri njye nawe. Urabona abana b'abantu bari muri iyi modoka ari bangahera? Ese wemeye ibyo binavuze ngo abana b'abantu ku nshuro ya kabiri? Icyo kibazo cyose cy'inkanga kinzanira ibindi bibazo mu mutwe. Nkuko mutangira igitekerezo cyo guhindukira negutse kugira ngo ndebe koko wa mugani abana b'abantu biciye muri iyo modoka. Kuko umuntu yaravuze ibyo ngo abana b'abantu, nubwa mbere numvishe umuntu ukoresha amagambo nk'ayo noneho mu rugendo. Nazengurukije umutwe, amaso yanjye ikintu yarabonye ntabwo yabashije kukizera. Oya, nta nubwo nabashije kucyakira. Umutima wanjye wahise utangira gutera vuba vuba vuba. Nizengagara numa nk'igiti, nari mbuze icyo gukora. Nubwo mu bwanjye bwahise butuzaho gake bitewe n'ibyo nari maze kubona. Nshuti neza amatwi, rega abantu bose twinjiranye muri iyo modoka tuva kuri kaburimbo dutangira umuhanda w'itaka muri icyo kimodoka kidutwara nyine, kimodoka kimeze nk'igishaje. Ubwo nyine turi muri iyo ntara ya Girigiri. Oya, ndakubwiza ukuri, nta muntu n'umwe muri iyo modoka wari wambaye umubiri, bose bari za skeletoni. Wabonaga ari amagufa gufa safatanye ndetse n'uduhanga n'amenyo. Ese ngira ubwoba bwinshi, ndikanga cyane, ntangira gutinya. Nuko mpindukiye kugira ngo ndebe byibuze imbere kwa shoferi. Shoferi nawe yari ameze nk'abo bantu, nawe nta mubiri yari afite. Ndikanga, numva ndikanze cyane, ndahabutse. Hagarara mvemo, hagarara mvemo, hagarika imodoka ngahagarara mvemo.
shoferi hagarara ibyo nikanze mbivuze mu ijwi ryo hejuru cyane nitangira kuvuga gakegake ntawari witeye ku ijwi ryanjye uretse umukobwa wari wicaye iruhande rwanjye nta n'umwe uri wanyitayeho mbere none mbivuze cyane nibwo nise mfata umwanzuro cyakira uri mitangi ifungura cyane nshaka gusimbuka iyo modoka kugira ngo uve muri iyo modoka nsimbuka imodoka wa musore we bite byawe mufashe uyu musore yiwe umufashe agiye kwiyahura modoka yihutaga gutyo ndetse muri icyo gihugu byagaragaraga ko batwara imodoka bihuta cyane batitaye ku by'umuvuduko biruka cyane ariko ndetse twari muri uwo muhanda w'itaka iryo ryo ryavugiye mu matwi rivuga cyane ndetse seri nkanga ariko kandi yabivuze ashyira no mu bikorwa nyine arimo kunkurura ahunkurura cyane kugira ngo nasimbuke iyo modoka narikanze cyane impita mpindukira ndeba umukobwa wari wicaye iruhande rwanjye ari kunkurura nanjye nsa nk'uwegutse kuko ngiye gusimbuka imodoka nahise numva mutinye cyane numva najya gutinya umukobwa cyane igikoba kirankoka ariko mu kanya gatoya ubwenge buhita bugaruka mpita ntekereza ko naba nari ndimo kurota nshuti ntize amatwi narutiye muri iyo modoka ndetse narose zanzuza umuntu arota agahita ashyira no mu bikorwa nka bamwe barota basohoka nyine cyangwa barimo kwihagarika ikintu cya mbere nahise mbasha gukora nahise neguka ku ntebe nari nicayeho njya juru ntangira kwitegereza abagenzi bose bicaye muri iyo modoka natangiye kubitegereza nitegereje ba bantu nuko ibitekerezo byanjye byaje gutuza ariko umaze kubona ko ari abantu bazima nyine mbona niba abandi twinjiranye mu modoka nuko numva nakiruhutsa numva roho yanjye iratuje mbonye ari abantu basanzwe numva agatima karagarutse ndetse n'abo bantu nitegereje kuko narose mu kinyarwanda ngira ngo bari bikanze babonye ari nk'umuntu batazi uko ahagaze uko yifashe batazi uko ameze ngira ngo nk'umuntu ugiye gusara cyangwa ufite ibindi bintu bijya bimuvugiramo kuko nari ndose nsakuza mvuga cyane mvugira hejuru shoferi nawe yari atangiye kugenda asa nk'uhagarara wa mugani bite musore bite byawe nshuti neza amatwi nkubutse ko iyi nkuru njye nahuye nayo mu ndimi zitandukanye bitewe n'icyo gihugu nari ninjiyemo n'abantu twagenda duhura bitewe n'indimi bavugaga ibyo byose rero babivugaga mu kiwabo ariko njye naracyumvaga kwiga indimi njye biranyorohera mvuga indimi nyinshi igifaransa icyongereza ikiganda igiswahili ibirimo ibyo ruguriyo muri afurika yo hagati ibyarabu ndetse n'igishinwa ndakivuga n'ikirusiya ndetse harimo n'iringara n'ikiganda n'ibindi bintu by'ibirimi nyine bimwe bavuga bameze nk'abari guca ibinoko ngo nka nk'ibirimi byo muri za zambia reka twikomereze inkuru inkuru njye ngiye kuyikubwira mu kinyarwanda ariko hari abo twahoraga nyine bakavuga mu bindi birimi wowe ubwo urayakira mu kinyarwanda reka twikomereze nuko abandi batangira kumbaza bagenda bakomeza kumbaza uko mmerewe n'icyo narimbaye n'impamvu nari ngiye kwinaga muri iryo dirishya imodoka iri kugenda nuko abandi bigira intebe yanjye baza kumbaza icyo narimbaye shoferi yaparitse imodoka ndetse bari bambajije icyo narimbonye kuko bamwe bagaragaraga nk'aho bazi ko aho hafi muri ibyo bice habamo ibintu nk'ibyo ibintu bidasobanutse nyine njye narabihoreye nigira nk'utarimo kubumva nigira nk'aba bakobwa nyine bicara mu modoka kuva bagezemo bakiyambika ekuteri kugira ngo ataza kugira wenda nk'umuntu bavugisha nanjye neza mbambarira ekuteri nyine ariko ntazo nambaye izi nzozi nari ndose ibyo nikanze mbivuze ariko ndimo mvuga nyine nivugisha niciraguraho none se musore urose izihe nzozi ubundi urose inzozi nyabaki uwo mukobwa wari wicaye iruhande rwanjye muri iyo ntebe ariko kandi nari namubonye muri izo nzozi zikanganye cyane niwe wambajije icyo kibazo ndetse yamvugishaga ubona arimo nyitegereza asa nk'utangara cyane shitani yaranteye ariko mureke namunesheje mu izina zisumba ayandi ibyo nabivuze ndimo mfunga imashini y'igikapu cyanjye gitoya nari mfashe mu ntoki maze gukuramo akabibiriya gatoya ngendana k'isezerano rishya ndimo mfunga ku gakapu neza nari nshigatiye kuko ikindi gikapu kinini cyo nari ngifite munsi y'amaguru yanjye nsa nk'ugikandagiyeho nyine muri iyo modoka imodoka zaho zipakira ibintu byinshi cyane zigapakira no munsi y'ibirenge no hejuru n'inyuma mu ibutu ndetse no ku ruhande bazirikaho ibintu byinshi nuko nyine nari nkuyemo ako kabibiriya ngafashe mu ntoki akabibiriya nakundaga kugendana none se buraza ubundi wowe urimo urerekeza he uwo mukobwa ururimi yavugaga wumvaga ari nk'ibintu bivanze n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge n'ikirundi ndetse n'ururimi nk'urw'i Musanze hagati aho sinzi nyine ukuntu numvaga arimo kuvuga we yakomeje kunganiriza ambaza icyo kibazo ngiye mu cyaro bita ngo ni Rungwa Akatsi Akasi Rungwa ndamureba ariko nasobanukiwe neza ibyo ari kwivugisha ngira ngo ninjye wari ubivuze nabi ariko namuvugishaga mfashe ibibiri yanjye cyane mu ntoki nayikomeje ndetse nari ntangiye no kuyifungura yarasetse araseka ariko bitewe n'uko ngo nari mvuze ngo ni Rungwa Akatsi kandi ngo hitwa Rungwa Akasi icyo cyaro nyine nari ntekerekejemo ngo ni ko cyitwaga
Hiti charuko jaru mando itakatuko itu atatse. Nagari wa kati ni akasi. Wabisomye nabi aranseka. Icyo cyaru giyemo kiri muri ako karere nyine waruvuze kitwa Rungu. Ngira ngo urahazi nyine. Oya ntago mpazi nubwa mbere ngiye. Mushito wanje nubwa mbere nyeje muri iki gihugu nubwa mbere magiye. Ndetse nurutse kure cyane. Uyu ni umunsi wa kangahe ndi mu rugendo. Eh uturutse mu gihe gihugu? Nurutse Kamembe za Rusizi iyo ngiye. Aho ni he? Ni mu Rwanda. Ah, i Kigali. Kigali? Oya, i Kigali ni umurwa mukuru. Je naho bita Kamembe neza nisa. Za Rusizi iyo ngiye. Eh, nago mpazi. Nje numva Kigali. Nje mbona kuri za YouTube. Na za Face. Eh, twe twamenyereye Kigali. Eh, nuko bimeze. Biratandukanye. None se uje usezeye? Uje wakarabye cyangwa upfuye kuza gusa? Gutyo gusa. Ah, ni mu bihugu by'abandi umukobwa yavuze ibyo asa nk'uri mu gutera brage. Abivuga ari kaseka. Ariko mu maso nyine ubona gafite ukuntu arimo kwigira. Ngo nsezera ubwo se nazana nasezeye mu rugo sister. Nazana karabye se ntiyuhagiye muri dushe cyangwa se ushatse kuvuga iki? Shutu neza amatwi oya suko ntari nsobanukiwe cyangwa mpite nshishoza numva ibyo umukobwa ashatse kuvuga oya nge nashaka kugira ngo nyine menye ibyo avuze nibyo yari ashatse kuvuga oh musore baravuga ngo utaza arabaza ibyo nyine yabimbwira ko arimo yisekesha nk'injajwa nyine umukobwa uzi ko ntaza ariko ibyo ushatse kuvuga uzabimenye numbwiye kuri kujya muri Rungu wa Kashise hazabikwibwirira n'ukuntu mbona uri umuhungu mwiza gutyo aho ngaho bizakuyobererayo kiretse wenda nubasha kwifata ibyo yabimbwiye ariko ariko ihindukiza umutwe yirebesha hirya no hino ariko kandi yisetsa nk'injajwa ehe nuko ndahigima gusa kuko ibyo uwo mukobwa yarahambwiye ntumvaga ari ibintu bindenze ngewe nari ntangaye oya ni brage gusa tuna guteraga ni brage ntugire ubwoba iwacu niheza nta kibazo mu gihugu cyacu dukunda abashyitsi iyi urakaza neza ariko sinongeho ngo mboga sizanye ibyo nushaka kurabyongereraho arongera nanone abimbwira yisekeje nk'indyarya gusa yakomereje atakomeza kunganiriza atangira no kunsetsa ubwo nagari umukobwa ushyushye umukobwa usetsa ariko akavangamo nk'ijambo ukumva rise ari gukanga nawe ugiye akatsi akasi oya ngiye ndagarukira Rukata eh Rukata agahita aseka eh Rukata ari mu isantire eh ni isantire ishyushye cyane se Rukata Rukata irazwi ni umujyi arashyushye ni ukuvuga ngo iyo uvuye hano girigiri twaturutse kugera Rukata ni nk'amasaha nk'umunani hanyuma wowe kugera muri Kasi Rungu uraba usigaje nk'amasaha atandatu cyangwa se ane n'igice bitewe n'umushoferi ukuntu yatwaye ntadahagarara mu nzira eh uri umunyejuri se wiwi wiwi ariko nge ni Gabudongo eh wi Gabudongo shuti neza amatwi tumva narasubiragamo ayo mazina nari narebye ikarita kuri Google nuko nyine ngenda mbisoma nkamenya aho nzi yabanerekeje yaravugaga rero nkahita muri icyerekezo nkahita mpamenya nubwo yavugaga mu buryo nge ndahasomagamo nkaba bandi basoma inkuru nyine ukumva arayisoma ukuntu niyo mpamvu yansekaga nawe ugiye kuvuga gutyo baguseka urahazi se oya naho nzi sinakubwiye soko ndi mushyashya muri iki gihugu cyanyu eh none se utuye mu Kata nyine ukiga Budongo none se urakeka ko ari kure yaho ntabwo ari kure yaho ni mwo hagati Budongo iri hagati ya Mukata na Rungu wa Kashi ah ndumva atari kure yaho ariko njyewe mba muri interina nyine muri boarding ku ishuri eh witwa nde se nitwa Nene eh Nene wewe witwa nde njye nitwa Rusine Regis ariko bakunda kunyita Niki Niki nyine niko gashambagizo kanjye nabyita nkaho ari ryo ry'ubustari wenda ndi nk'umukinnyi wa filime niko naba nitwa eh Niki eh ubwo niwe rero umenyanye nawe inaha mu gihugu cyanyu nta wundi wahanyoboye abiburayi twavuganaga kuri Facebook sibyo Nene none se ugiye kureba iki ugiye kureba nde ufiteho bene wanyu twakomeje kuganira urugendo narwo rukomeje uruva n'urugendo rurerure urugendo rw'amasaha 9 8 kandi njye ndibukomeze n'urundi rw'amasaha 6 ariko twari twabyutse mu rukerera cyane kuko nari nahaje naraye ngenda na mbere yuko ngira ku mupaka nyine kuva ku mupaka kugera aho ngaho twafatiye imodoka muri Girigiri nyuma y'urugendo rurerure rw'amasaha 8 n'igice tubasha kuva mu modoka amahoro
iyo modoka yari igeze aho urugendo rwayo rugarukira. Nuko abagenzi twese twavuyemo. Noneho brother, wowe rero kugiye muri rungu, wowe kugiye gukomeza, urahagarara hariya. Niho uri butegerereze indi modoka. Ziraza zikujyana nyine aho ngaho akashi, muri rungu aho ngaho, munara ya rungu. Yavuze atyo twese twari twamaze kugira hanze twavuye mu modoka. Oh, narinzi ko turi bukomezanye muri icyo cyaro. Nari namaze kukumenyera. Nuko mvuganye nyine ariko nsa nk'umushyushyamo gake. Uko twari tugeze hanze mbonye igihagararo cye, afite igihagararo cyiza cyane, teye neza cyane. Oyange ni hano hafi, wacu ntago ari kure hano. Yavuze ibyo ariko nawe yari atangiye kunganiriza asa nk'uwisetsa setsa. Vugishije ukuri rero uko kusetsa setsa kwe, ubona ari sharp n'utunigiraga mu maso, n'ukuntu yari arimo yifata avuga, mutima wanjye rero nawe ndawizi, byatumye utangira guhita ukunda nyine, nikanga nakunze. Kanyaho ngo guhumbya, wari utangiye kuva mu byaho. Utangira gutera rero, mutima wanjye nyine utera, utera kubera uwo mukobwa. Wanjye numvaga natangiye kumwikundira. Sista ko yihuse se disi. Yureka se tukicara nk'ahantu wenda tugasangira nk'icyo kunywa nk'agafanta wenda cyangwa kandi kantu wabushoboye. Nikanze ntangiye guhoragura ibyo bigambo nyine. Oya, oya ntago byashoboka. Reka tuzasangira ubutaha, tuzasangira ubutaha. Nibyo se, nuko anyikiriza nyine azamura umutwe awumanura hasi, yongera uzamura. None se, nge nubwo ntarashyiramo nimero y'iki gihugu cyanyu, nimero zina ha, wama nimero zawe nkaba nzanditse. Ibyo nivuze ndimo nkuramo telefone yanjye. Yakura mu mufuka nyifata mu ntoki. Njyewe na telefone ngira, keretse n'inguzi za mukuru wanjye. Cyangwa iz'undi muntu ucuruza muri karitsiye. Ngo mukuru wawe, mukuru wawe nta mahane agira se. Oya, abakobwa b'intaha se bagira amahane. Abagabo b'intaha nibo bagira amahane cyane. Cyangwa se ntacyo zime, reka mfate za mukuru wawe n'izo muntu ngo ucuruza aho ngaho muri karitsiye. Hanyuma njye nzahita noherezaho mesaje, hanyuma uhite ufata cyaka telefone umvugishe. Uzahitimiye tuzajya tuvuganaho. Ye, ibyo ndumva nta kibazo. Kuko njyewe ubwo nzabikora nimara kubona izo muri iki gihugu cyanyu, izanjye izo nizizakomeza gukora. Nta kibazo. Izanjye zo mu Rwanda zo wenda nzazisubizaho kera, nta mpamvu yo kuzandika. Iyi nzajya njyayo nka nyuma y'umwaka, mu gihembwe gikuru, cyangwa indi myaka ibiri. Oya ntacyo, reka mpere kuri izo z'uwo mucuruzi, kuko mukuru wanjye hari igihe aba adahari. Uramana iza mukuru wawe. Oya, izamukuru wanjye zose ntabwo ari ngombwa, reka nguhe izo. Nuko ama nimero z'uwo mucuruzi gucuruza muri karitsiye yabo, musiziraho atangira gutandukana, atangira kugenda. Narebye umwana w'umukobwa ukuntu agenda, ni muremuremo gake, nyuma agenda inyuma hatitira. Numva igitekerezo cyo kuzamuca hejuru rwose, kuzamurya gitangiye kugenda kinzamo. Umwana kameze neza ra, inase ko numvishe ngo habamuka atandukanye, ubuyu ni mu buhe bwoko. Ngo bavuga n'ibyo wabo ngo ibirimi bitandukanye. Buse numwe nabaho ngiye ngo muri akatsi, cyangwa binaha muri makata bafite ukwabo. Bafite taye nziza cyane. Nkunze taye zabo. Nubwo mu maso bigaragara ko atari beza cyane ko bateye neza. Arafatika rwose. Afite umubiri utoshye rwose, ufatika. Yewe, Imana ni nziza koko. Ibyo nabyibwiraga mu mutima wanjye ariko numva nishimye. Nyuma yo kumenyana n'uwo mukobwa, nanabona ko abakobwa binaha batagoye kumenyana nawe. Kubwira uko imbwiye kuyitwa Neneyi ngo ni Nene. Nuko ntiri ntambwe nerekeza aho bari bambwiye ngo imodoka ndi bukomerezemo zihagarara. Nagiye nishimye cyane, nuko nifatanya n'abantu nari nsanze aho ngaho. Kuko bari bambwiye ko abantu bagiye muri rungu, muri akasi, aribo ho ngo bahagarara. Nkigera aho ngaho, abantu bose bari baraho ngaho, bahise bahindukira baranyitegereza. Baranyitegereza cyane pe, bona bameze baye nk'abatangaye. Nuko sinari nzi n'impamvu barimo kunyitegereza, njye natekereje ko wenda bitewe n'ukuntu nambaye. Njye nambaye nk'abantu b'abasirimu, abantu b'abanyabwenge, abantu basobanutse, b'abanyamujyi. Nambaye nk'umuntu wize, umwana w'ikamembe. Nari nsanze muri icyo gihugu bambara nk'abantu bashagaraye. Cyane cyane nk'abagabo bo ubona gutamenya n'ibyo ari byo. Ubona nk'abantu b'abaturage bafite n'ibintu by'ibyitero by'ibikara biteye. Ngira ngo banyitegerezaga babona ari nk'umuyobozi waje aho ngaho. Nyine ngisa neza cyane rero hejuru nari ndi ku mawayiti. Ibyo byatumye bose bahindukira baranyitegereza. Nuko mbasuhuje bose niyonka. Cyarimwe bikiririza rimwe. Ntumishe binkanze kuko nubwo mbere nari mbonye uwo muco. Uwo muco w'umuzi kwa padiri wenda ateye nk'indirimbo. Abantu bose bakikiriza. Ariko nabo bari bikiririje rimwe. Wacu ikamembe cyangwa niyo ndi muri Kigali, sinigeze mpabona ubufatanye nk'ubwo ngubwo. Abantu bose bakanyubahira rimwe, wabasuhuza bakakwikiririza icyarimwe. Kandi bose bari bari mu byabo bagahita bahindukira bakakureba. Bimeze nk'aho ari pasiteri ubajije ikibazo cyangwa uri gusuhuza padiri. Nubwo mbere rwose nari mbonye ibyo bintu. Nabonye ko bafite ubufatanye pe. Nuko nicara ku ngiga y'igiti yarwo uruhande aho bakase, nicara iruhande rw'umusore wari wambaye imyenda isanzwe waraho ngaho, ndetse yari afite igishashi kinini, igishashi kirimo imirongo y'umweru n'ubururu n'umutuku. Nuko nicara iruhande rwe. Amakuru, muraho nyakubahwa.
narebye ku ruhande ndebepfo no ruguru bitewe n'iyo ndamukanyora nyise ngo nyakubahwa kandi ndabona gatungana tungana mu myaka twende abandushaho nk'ibiri cyangwa narebye ku ruhande kuko nge ndumva gatari ngombwa kanyita nyakubahwa ngira ngo ndebe ko nta muntu byumvishe wenda ari kuduseka bitese imodoka zo kujya kati muri rungu ziraboneka he hoya none se muri no minsi se muri no minsi imodoka imodoka ntago zijya zibura yi hari eshatu hari itatu indiraza mu kanya katari kanini ariko rero ndabona mfite iyo myenda yawe asa nkuseka ha iyo shati y'umweru se ngira ngo byari bibaye nka kumujya ahantu uziko wabemeje naho bose barimo baguseka ahubwo bakubonye imboga mu menyo uziko wabemeje hariya hari habivumbi rwose ushobora gukandagira ibiri uyu kandagiyemo inkweto cyangwa ibirenge birarengerwa mapine y'imodoka seka aburiramo none se imodoka zacu se shaho ko tugenda twegeranye twatsikanye ya uyu munsi ivumbura rigiyuhagira ahubwo uri karaba pe yavuze atyo ari kukumva icyo agiye kuvuga cyari busorezeho nicyo ahereyeho babicurikiranya ngira ngo niko bavuga inkuru ngira ngo niko bavuga hehe hari ivumbi ryinshi mubaza nyine nka kumwe naho umuntu akubwira ikintu hanyuma ukongera ukasa nk'ukisubiramo usa nk'umubaza kugira ngo yikirize none si igihe nakubwiraga ntago amatwi yawe yararimo kubyumva usa nk'urakaye so uragira ngo ni ivumbi uraza kugira ngo ni ikintu kirimo kiri gupurizaho barimo barabikoherezaho iyi urabo kavuriye ubundi aha nakundi icyo nshaka ni ukugerayo gusa nta kibazo none se habaye elektirisite ngo elektirisite elektirisite ni ibiki elektirisite ni bimwe byaka nyine byaka amatara bagacomekaho wenda na telefone n'ipasi pasi pasi ni iki telefone eh bagacomekaho telefone bagacaginga eh ushatse kuvuga amashanyarazi oya hariya bashereje kuri batiri z'imodoka hari n'abafite imirasire babakire amashanyarazi agarukira hano muri mukata gusa iyo mirasire biri ku biro by'akarere nyine hari n'ibindi biro byose nugera muri rungu si muri akasi aho ngaho ni mu kizima gusa harijimye cyane hari n'amashyamba menshi nubwo hari amazi ariko hari amashyamba menshi kitwenda nk'uwo igobotse kugura amatara y'ibirahuri cyangwa se amatadobo ibisobanuro yarampaye byari binyobeye yaramvangiye karitasi ibyo byose ariko ni ikosa ryanjye nakabaye narabibajije uyu mushuti kuri Facebook ese ko nari maze igihe mu bushomeri icyo nashakaga kari akazi njye ntinzi kanyohereje nk'ahantu mu mujyi ko numva se ari mu byaro byakura ahubwo njye numvaga byibuze ningerayo byibuze amasanga nk'amashanyarazi byibuze ko ntangiye gucika intege kuri njye amashanyarazi se kari ibintu kari byose nahise ntekereza ukuntu nzajya ntera ipasi ariko wenda ubwo hariyo abarimu telefone yanjye zo nzajya nyishareja gute kuyohereza ukayitegereza ubundi si umuntu kwicagingira kamera nk'iyo yari niziritse ku kiziriko n'umugozi wa telefone uri muri purize nzajya nyicagenga nzo gusubira kuyifata kanze mpindure na password nshyiremo iyigoye bisobanura ibyo rero byari binesheje umutwe rwose mu kandi kanya haba haje imodoka yihuta iti funga amaferi zimeze nka zimwe za kera cyane yuzuye amavumbi Range Rover imwe nini yari hageze hejuru haziritseho ibintu byinshi bayiziritse utanamenye ubwoko bw'imodoka ariko nese nyimenye nuko iraparika batangira kuzituraho ibyo bintu abagenzi urebye abagenzi basohotsemo bari benshi cyane ugereranije n'ukuntu imodoka ingana wagira ngo barabari babatsindagiye abo bakiri kuvamo igihagarara babandi bose bamwe bansuhurije rimwe bahita bagenda biruka bajya kuyirwanira bajya kurwanira ku muryango barwana n'abasohoka ngo bo binjire ndetse ubona n'umushoferi n'umukomvuyeri wayo ntacyo bibabwiye babimenyereye konvuyeri we yaje yiteretse mu idirishya n'abandi basore ubona binenetse mu madirishya ubona ari nk'abamwe baba bakora amavidewo y'amahipapu mu ndirimbo bicaye mu madirishya y'imodoka ariko bo ribona ari abaturage nyine kari akajagari gusa akajagari kigendera mu kavunge ibyo se nari mbimenyereye aho nturutse mu rwanda kujya ku rwanda imodoka gutyo reka ntanumvaga nari bushobore ntiyambare n'ishati yanjye y'umweru simenyere ibyo bya deplacement zo ku rwanda gutyo narabaretse mbona bayitsindagiyemo bayikwiriyemo buri wese atera uyundi nanjye mpita nigera kuri ya modoka ariko nsa nkuhagarara kugira ngo menye ibijya mbere mbona ntaho umuntu yajya rwose bitewe n'uko nabonaga imbere bipakiyemo numvaga ntayurira pe abaturage ariko rwimbi wumva rwimbi buri ubona wa musaza yambaye nk'ikoti rikubise hari ry'ikusasi ryahita rimeneka nuko numva urambwiye baseka ngo hano haba imodoka eshatu gusa ngo ni akazi kawe ngo urarara uhagaze aho ngaho mu gicuku bambwira ko indi ari bw'igihaguruka kandi kigaruka mu gicuku cyane ishobora no kuhagera ntiyongere gusubirayo kubera ngo amashyamba ariyo ku ntange rero mpereza igikapu bakimanikira hejuru barakizirika ndurira n'agakapu kanjye nitenditse ariko tubyigana cyane nsohora umutwe mu kirahure nkusohoranamo n'undi muntu nyine tubyiganye
Rugendo rutangira ibintu by'ibikapu imitwaro n'ihene n'ibiki byo babizirika hejuru. Nyamwe mwegerana mukitsindagira ku buryo urebye nabi wakora telefone mu fuku gasanga yabize cyangwa bayimeneyemo. Wabaza ndese. Rugendo rw'ambere rurerure cyane ndetse ruramvuna cyane rurananiza cyane. Umuhanda urimo ibintu by'ibyo nimbavuze imbwa niko babyita. Mutugiga kubita mu kugumu kasohamuka mugakubita umutwe hejuru mukongera mukagaruka. Mutaratekana mukumvira ihengetse ikagaruka. Abinyuma bo abaruka bari batangiye no kuruka. Tu. None ivumbi ry'umuhanda witaka rikaza ukajyanwa na barimo barabatera amabuye. Namvira idahita rero nyuma twikanga tugeze iyo twakagiye nyine. Cyari cyaro kirimo abantu benshi ubona bashyushye. Ubona bari mwisi yabo. Mwisi yabo ariko. Cyaro gishyushye ariko. Muri rungu ni umujyi. Ariko aho nta kaburimbo ntaki. Nta n'amashanyarazi. Shati n'andi namba yari umweru yari yamaze guhinduka umutuku. Muri iyo masaha 11 ni wenda tuhagera nyine. Iminota nk'itanu. Ibitsike byanjye musatsi inkweto zose bari bazikandagiye zabaye nk'ikirayi bakandagiriye mu muryango muri anniversaire bari bazihengetse ngira ngo nayo byari kunsaba kubanza kuzigorora nkazikoramo nkazigorora ipantaro yose nanayivugaho mfungura agakapu nari mfite bamaze kumanura igikapu hejuru y'imodoka nuko nkuramo agatambaro ntangira kwihungura nabanje kwihanagura mu maso ariko no mu bitsike mu mutima nahise nibwira ko ngira ngo ariyo mpamvu abantu banyitegerezaga cyane ukabona baranyitegereza cyane niyo myeru nari naje nambaye niyambitse nigize umusirimu iyo mbimenya wenda nkaba nari nashyizemo na simo na filime zanjye ntibari kuzimenera hose inzira ntibwira umugenzi ngiye sinari nzi urugendo nari ngiye kujya mukora umeze twari tuhageze rero n'imodoka yari igarukiye ah nta kundi ibyo nabyibwiye mu mutima ndangije kwihanagura muri ayo masaha 10 n'iminota nyuma yaho ntangira kugarura agasura kugira ngo byibuze nongere mbibogare nk'ibisanzwe mere nyine nkuko tuba twimereye muri kamembe yacu cyangwa iyo nibereye Kigali narebye ipfu na ruguru mbona n'abana benshi badasobanutse kugira ngo ndebe ko ari ubona bazohinda ibijya mbere nibwo hakurya nabonye umukobwa mbonye umusisitari wari ucuruje amafi nari igikobwa cyiza rwose giteye neza ucuruje amafi akaranze bitabimbwira ko ashobora kuba ari hafi y'inyanja nkuko nari narabibonye ndi kureba nyine amakuru yaho nuko nagenda nabonaga agaragara neza ameze nk'uwo abasobanutse abakobwa giturahuza cyane ngenda mugana ko cya gisore cyo cyari kera cyanansetse kugira ngo mbari wenge gusobanuza nuko mugeraho ah mukobwa mwiza cyane cyukiye amakuru nambwiye gutyo ndi mu mwenyura mu maso nyine ngo njyewe ngo ndi mwiza umukobwa ndiye ariko ubona sa nk'uwikanze bitewe n'ibyo mubwiye ari bepfo na ruguru yego ni wowe mvuga ni wowe ntago subizi kuri mwiza uri mwiza cyane niwe mbwiye atari brague pe ni umukobwa w'umucyo ariko wari muri abagabo ni mwiza pe ni mwiza umushyizeho nko mu mujyi hano akiteri cyangwa ah hai imodoka ko zajye zihagarara mwiza pe ahantu hose cyo ni navumbuye abakobwa bo muri ibyo bice bose bafite amatayi abenshi ni ibikara harimo n'abinzobe mu maso si beza cyane ariko ni beza bateye neza menya hari ibiryo bariye neza ibintu mbwiye ko numva bidasanzwe birenze kuko ku maradiyo numva bavuga ngo haba abakobwa beza ngo mu mijyi inasenge ko nta muntu urabimbwira ngo se nabyemera gute nanjye se ubwo ubonye ndi mwiza se gute kandi uturutse mu mujyi cyiki ahita yirekura araseka cyane numva nanjye biranyobeye amera nk'igisazi abivuze aryo bimbize nk'ibimuyobeye wagira ngo nubwa mbere babimubwiye birangira nanjye numva namuseka yanabivuga kubona ari serieuse rega nibyo uri mwiza cyane ndetse uhuye n'umusore ukunda abakobwa beza kugira ngo ashyire mu maguru ahita kugira umugore ahita gushaka wazamubyara abana beza cyane hanyuma amafi ugurisha angahe reka kombeshye ubwo se yumva ndi mwiza igihe cyose maze inaha ubwo se nk'uko bivuze iyo mba ndi mwiza haba harabuze n'umuntu n'umwe wabimbwiye oya urimo urambeshya ndetse nibyo niwe mubajije ngo amasamaki ngo urimo uragurisha ute ntabwo yarabinsubije byarangiye nanjye musetse urubuga rwushigishije ukarusoma byari ngombwa ko ntanga ibisobanuro akabyumva ok ibyo noneho tubireke iyo ifise baba bazirobye iyi baziroba mu kanya ubu bamaze kuroba ubu se nangahe ko numva nshoje nahita nyirya ehe wahita uyirya iyo uguze imwe inini ni amafaranga 200 wagurisha tu 500 witoranyirije iyo umufungo ni 800 uyu nawo ni uw'icyatanu indobo yuzuye iriya mbegeti nini iyo ni 200 iyo yuzuye neza ehe naho hari ibiryo ko mudahenda ibiryo haba ibiryo byinshi kuvuze uti itaragera mu mbuto yanyerekaga izo ngizo atarakaranga ariko njye namubwiraga iyo ngiyo muri izo yamaze gukaranga numvaga njye aribumbwire nk'icyatanu ari imwe ariko ambwiye ngo ni 200 yafuriye ukabona utanayimara none se izi fi bazita ngo ki namunaga zenda kumera nka tirapiya ariko ntazi ukuntu zimeze aransobanurira arambwira ngo bazita budu ubona iyo mfashemo budu imwe rero ntangiye kuyitapfuna nyine ntangiye kuyitera iryinyo
yariryoshye cyane. Biraryoshye cyane. Izi butu ziraryoshye pe. Yeye, nabifuze n'iyo ari ko namaze gusa turagisate kinini cyamaze kugera mu kanwa. Nuko mugende ndi kurya ofi cyangwa ngo barabanza ngo bakazotsa bakabona kuzikaranga. Byari umwihariko wabo, yariryoshye cyane. Ako kongeraho n'agasindu gasigaho ndetse washaka kumenjageraho n'umunyu ukaba wumenjageraho itewe n'umunyu ukunda. Ndi muri ayo rero ndi kurya konayina nashonje nibwo natangiye kumubaza ibibazo numvaga nshaka kumubaza ku muyobozi. None se konje nahanje kwigisha ibiro by'akarere birahaganaye. Uri mwarimu? Uri umukire uje kwigisha? Kubiro kubiro bikuru reba uriya muhanda. Uratambika ukomeza imbere. Ntugira aho ukatira. Ntugira ahantu hasa nk'aterera gake. Uretse ubu n'inzu imeze nk'irimo kukwitegereza. Naho ngaho rero ku biro bikuru. Ibyo urabimbwiye arimo atunga urutoki yerekezaho ikiganza kuri uwo muhanda yari arimo kunyobora. Uvuze uriya muhanda? Nanjye nsubiramo kugira ngo abinyemeze. Ahita amera nka wa musore, mbona abaye nk'igisazi. None se ibyo nakubwiraga ntiwabyumvaga? Nanjye numva ndigaye. Buri wese wamugana ageraho ubujiji bwe n'ubuturage bwe bugarukira. Icyo nabonye cyumenye bo badasubirishanyamo. Umuntu yakubwiye ugomba gutega amatwi kumva. Ngira ngo niko abantu baho bateye. Ahita anyihurira, nta kindi yarengejeho. Mpita mubwira ngo urakoze cyane, mubwiye ngo urakoze, nibwo yakomeje kunsobanurira. Ngira ngo bo niko bakibarana, niko bateye. None se ndakwishyura amafaranga angahe? Isamake rwose nari nyihaze, umutwe wose nari nigeze nkukoraho, cyari kinini. Ni 200, sinakubwiye se amakaka ni 200 imwe. Navuze ntyo ndi nkuri kofi mu mufuka, kuko mu mupaka nari navunjishije mfite ayiwabo. Nge numvaga wenda ngiye kwishyura menshi. Nkuri imwe se, nakubwiye ariko ko ari 200. Nuko bafite n'inoti z'icyatanu, nkuramo inoti imwe y'icyatanu, niyo ntoya nari mbonyemo. Angarura nyine 1,300. Nuko ndiyakira, ntangira urwo rugendo yaranyoboye. Uzagaruke hano ngurire. Ndagenda ngana ku biro bikuru. Urakoze cyane umukobwa mwiza, uri mwiza cyane. Nkubwiye ngo umukobwa mwiza, ariko ndimo nigendera, yasigaye yishimye cyane mbona arimo gusimbagurika. Ngira ngo azajya abwira abandi ko babimubwiye ko ari mwiza. Abagabo babo baho ngaho bambwiye ngo bagira amahane batazi kubatetesha no kubibabwiza. Umenye atari umuco wabo. Yego musore, urakaza neza rwose, urakaza neza. Uri kugaragara nk'unaniwe rwose, urugendo ni rurerure. Uturutse ahagana he? Ibyo ari ibiro by'umuyobozi mukuru w'ikirenga ngo w'abarimu mu ntara ya Rungu. Inspekiteri niwe wambwiye ibyo ngibyo. Ni kure se bivugwa mesiye, nturutse mu kindi gihugu, ngewe nturutse mu Rwanda. I Kamembe. Nuko batangara. Mu kindi gihugu? Usigare kure cyane, wagenze cyane. None se watangiye urugendo ryari? Watangiye urugendo kuye munsi. Yabimbwiye gutyo ubona atangaye, ariko yari arimo kuzingazinga ibipapuro. Urugendo narutangiye ejo. Twageze mu mapapaka ejo bundi mu gitondo mu masaha yine. Mu kindi gitondo nibwo nari mfashe imodoka rero ziza muri aka gace k'inaha. Muri West. Ubwo umaze iminsi ibiri n'igice mu nzira. Urananiwe. Arongera atangara nka kwa kundi batangara. Nuko nyine ubuzima se kari kubumera musore. Ariko nta gikuba cyacitse nta kibazo. Ubuzima se k'ahantu hose waba uhashakira. Nanjye nongera iryo jambo nyine. Ku buzima ahantu hose waba uhashakira. Uri umuhanga ariko ngo abasore b'abanyarwanda ni abahanga. Ngo n'abarundi. Numva babivuga. Nanjye nize hafi y'imipaka. Nagiraga ihe n'ahananiwe. Ndetse na minisitiri w'intebe wo muri iki gihugu cyacu twariganye. Twigacaranaga ku ntebe imwe. Ishuri cyacu ryari ririmo abahanga cyane. Atangira kwikina nyine uwo muyobozi. Nge nize mu bapadiri ibyo bita mu iseminari, namwe murabigira? Turabigira mensiye. Ariko yavugaga ibyo ubona ari bize, arimo kuramo impapuro muri karaseri ye, yavugaga ariko ari gukora n'ibindi nyine. Harya nabikubwiye ko minisitiri w'intebe muri iki gihugu twiganye, yicara iburyo nkicara ibumoso? Twebwe ishuri ryacu twari intelligent cyane. Nuko tuganiraho gato, harya wambwiye witwa Rusine, Regisi, Niki? Yego monsieur, rindi nitwa Regis. Ibyo bimbwiye nyine acigatiye izo mpapuro. Ni Rusine Regis, ariko abanzi cyane ibanze kuri Niki. Ibaruwa yawe ngiyi nayigezeho, ngiyi. Urakaza neza cyane muri Akasi, muri Rungu, mu gihugu cyacu. Hano muri Rungu baranzi cyane. Yambwiye ibyo, ufashe rwa rupapuro, nuko arushyira mu ibahasha. Urakoze cyane. Gusa musore, inaha ikibazo tujye duhura nacyo cyane rero. Dufite ikibazo gikomeye cy'amazu y'abarimu. Byaba bitewe n'aho tujye tubohereje. Baraje bakujyana aho uzakorera. Ari umusore umushoferi ugiye kugutwara ngo yerekeze, ariko umenye ko aho kurara wajya hatugora cyane. Abarimu benshi barikodeshereza iyo bageze inaha. Uretse ko nta n'ubwo baba ari benshi cyane, baragenda bakikodeshereza mu baturage. Ibyo ngibyo rwose rero ntibize kugutonda, ibyo byitegure.
Spectre yabyimbwi ibyo ari kubona adatuje nanone ubonaga ko nanone hari ibindi bintu arimo gushakisha hanyuma urasinya hano atungaho urutoki urasinya hano igeze nahabuzima bwaho burazwi duhita tuguha amafaranga yo gutangira wifashisha ariko azakugera hejo ambwira ryo nanditse ibintu byose ngeno zaho nurutse amazina n'icyo nje na position nzaba ndimo yandika yo secondaire ngiye kwigishaho na nimero za passport yanjye n'ibyangombwa byose by'ingenzi nabikoze nkuko yarabimbwiye nyuma yo kunyine nakiri izo mpapuro yewe umushoferi yaragiye mu centre de Kaze azushyiremo ibintu byawe ni uri bugutware yakomeje kumbwira ibyo nibwo narangizaga gusinya kuri izo mpapuro afata telefone ye arahamagara nuko nyuma arakupa nyuma akanya umuntu arakomanga ku muryango w'ibiro bye hinjiye umusore turi nko mu kigero kimwe basuzanye mu kiwabo yego nyakubaho nange aransuhuza ngo nyakubaho yitwa mwarimu Regisi Rusine Niki ajana nk'umunyamahanga agiye gukora inaha agiye gukorana natwe ariko murumvikana nta kibazo numvisha avuga indimi nyinshi leta rero yamwohereje gukorera muri Kiberenge ubwo rero mugera muri Kiberenge umugeze neza neza kuri secondaire ntihagiye gukorera abisobanurira umushoferi yego nyakubaho aramindukirira banyakubaho mwiteguye se tugende yego nta kibazo yego Niki Rusine uyu niwe umushoferi wanjye niwe ntwara arakujyana ahantu uzakorera yego monsieur murakoze cyane navuga ibyo navuze ibyo nahagurutse mpereza ukuboko inspekteri kugira ngo umusezere turasohoka n'uwo musore tugenda tugana iyo modoka iherereye bikapu byanjye nari yarantwaje ntiruje kimwe nanjye ntiruye ka kandi gatoya ikintu rwatangiye turakomeza imihanda y'itaka kavumba ari akavumbi ariko aho ubona ko ari mu mashyamba none se uraza kumfasha kubona aho nzacumbika umushoferi nagahago kabazo nyine ari mu modoka atwaye dukomeza urugendo tugana ngo muri Kiberenge Hano muri akasi ntihoroshye ariko hariya muri Kiberenge kumazi neza inzu ziriyo ariko se uvuye iwanyu wasezeye waje ukarabye nkaraba gute numva mbaje ibintu nk'ibya wa mukobwa uri umwana se icyo nshatse kuvuga uvuye iwanyu usezeye gute se kubijyanye n'amafaranga se kubijyanye n'umuryango wanjye kubijyanye n'iki kubijyanye no kuza gutangira akazi n'amafaranga byo nta kibazo no gutangira ubuzima naje niteguye ntago mvuga ibyo byo gusezerera ngo mama wawe na papa wawe nasuko na nyoko n'amafaranga inaha niba utasezeye abakurambere inaha si ahantu wowe yangiye inaha sinahakwifuriza nahise numva mbuze icyo ndenzeho inshuti neza amatwi bitewe n'uburyo yari abimbwiyemo byari binshanze nanone byari binshanze inshuti neza amatwi shofe ntago ariko numvishe icyo ushatse kumbwira none se hari ikinene kwitegura kirenze ibyo byo kuva mu rugo nkasezerera ababyeyi nyine wa mugani wawe no kukuza mu kazi nkaza gutangira akazi nk'agacapa nkagakora amafaranga yo gukoresha se ko bayanyemereye ejo hari n'andi nari mfite makeya yanjye nikanze nongeye kumbaza nti uwo musore wari uri kuri vura ariko none uhagenda gake cyane ko umuhanda we wari mubi cyane ubona wahise utumanuka no mu mpanga uzubayeho gake naramubajije mbasha kumubaza gutyo nanone we nta kindi kintu yarengejeho yaramwenyuye gusa yarampinze ndetse yarashatse no gufata kuri feringa banza nyereka ko yampinze ngira ngo unsize ahazamuka ariko ntabwo nsobanuriye ngize ngo umubaze nshishikaye nyine abashe kunsobanurira nawe ari wowe kandi ngira ngo niko wabigenza kuko nari nikanzemo yari uwa kabiri ubimbwiye na wa mukobwa wo mu modoka twari twazanye witwa ngo nene nta kibazo rega nanjye naratembereye abashoferi turatembera nturi uwa kamembe se siko wavuze ubwo si wanyu mwebwe ntabwo mufite uburyo mwirindamo nta bakurambere mugira iyo muri wanyu bushise ntabwo mwirinda ibyo bimbwiye ariko asa nk'useka abashoferi bo nahise numva ko baba baranazerereye nabonaga afite agasuzuguro rwose nseka yampinze ngira ngo yabayeho n'imbobo cyangwa se yaratembereye oya njye ntabwo ndi umushi wuzuye papa niwe mushi gusa mama we ntabwo ari umushi mama we ni umukonyine oya ariko ntabwo nsobanukiwe buraza nsobanurira none se icyo ushaka kuvuga wendaga kumbwira ko ahantu tugiye wenda baroga cyane namubwiye ntyo mubwiye ntyo ngira ngo yaravumbuye ko namenye icyo yavuze mubwiye ntiyaraseka ariko yarakinseka ameze nk'uwampinze yarasetse aseka nyine nk'umwenda uri gucikagurika ntabwo ari abarozi gusa baroga n'isazi kandi ibyo bimbwiye ubona ari ibintu atari gushakisha ari ibintu bimurimo cyane azi neza yanagutangira na gihamya ngira ngo nahise numva nongeye kwishisha nanone nirebye no ku kuboko mbona nshisha urumeza nyine yarambwiye ibyo bintu ubona bitsindagiye cyane ambwira ko baroga n'isazi numvishemo isengera ubwoba ariko nikanga numva ari nk'ikintu nakavuze nakamubwiye cyangwa nkwikanga ariko nyuma ndavuga nereka mbivuge wa mugani reka muvugishe wa mugani niwe unzanye reka mbwire amakuru yaho ngende harayo mfiteho none se shofe singe numva bavuga ngo umurozi ntiyapfa kuza ngo akuroge uko yiboneye utamwinjije cyangwa atakuza atazi ukomoka cyangwa wenda utamukubaganiye uvuze ngo ke ariko bigaragara ko utazi abarozi wowe
ntago uramenya abaruzi ndakubonye. Umva ikintu cy'ambere ugomba kumenya rukana kishyiramo ahantu giye muri kiberenge. Umuruzi ntagashimishwa no kubona wateye imbere. Icyo ngo ndi nkawe nturi umwarimu se nacyandika na nk'ahantu. Ikindi nacyo wakacyanditse. Umuruzi ntashimishwa no kubona ubayeho wishimye. Ikindi umuruzi ntakunda kukubona ukunzwe abantu bagukunze cyangwa se wenda bakwishimiye. Ibyo ni bimwe mu byo nkubwiyeho. Kimwe muri ibyo nibikugaragaraho hariya muri kiberenge. Bikugaragayeho. Iyo ni impamvu ihagije yo kugira ngo abaruzi baho batangire bakwatake. Banakwemeze. Shutuneza amatwi nibutse ko ngiye ahantu ngeze abantu bahita banyikundira. Numva nanone ndishishe. Numva mbaye nkutaye umutwe bitewe n'ayo magambo yarambwiye. Shutuneza amatwi naye numvishe mbaye nkunaniwe mpita numva naniwe ku rushope. Numva ncitse intege ayo makuru yarambwiye yatumye numva ngo yagacuho. Nibyo byo baruzi nagiye mbibona wenda nko muri filime z'abanyanigeria n'izabahinde ndetse ni muza abashinwa burya nazo bibamo tukaje tureba wenda nka Harry Potter na filime nk'izo ngizo cyangwa ni bya abafilipine ibyo nabibonaga muri televiziyo nubwo bavuga ngo iwacu ibushi ngo barebaho ariko igihe sinari mbizi sinkubeshye ubuzima bwanjye rero sinumvaga ko ngiye guhura n'ibyo bintu noneho vizafi confessing ibyo bintu umugabo mbwiye ko yarambwiye ko rwose bihari ku mugaragaro ngo ba rambura no kwisoko bakabucuruza. Ayo makuru yaramaye rero shayarate gwoba cyane umutima wanjye yarahutiye ubwoba pe. Numvishe nakamubwiye gakati modoka nkita nisubira mu rugo n'ibyako kazi nkabireka. Akazi ko mu mahanga nkakareka. Kandi bajye mu mahanga bagiye ahantu heza haryoshye cyo ngiye habi none kurushaho. Ntingaruka se abacyama banjye abashuti bari bansezeye ngo ngiye gukorera mu mahanga. Abashiri banjye aho mu muryango barambona nese. Bati uwo muryango byose cyane ntacyo babivugaho ahubwo abashuti banjye n'abashiri banjye babona ko byanyobeye kandi bari bansezeye bagira ngo ngende amahoro nkaba imwe mu postinga ngo safe flight ngo ibiki n'ibiki nanjye nabwo nyine bari bansezeye nk'umuntu ugiye mu mahanga da kugira ngo bawe mugane biyumvishaga ko ndi nk'umuntu ugiye muri Burayi cyangwa muri za Amerika cyangwa Aziya nayo ntangiye kumva ngize ubwoba numva nahita nkata nisubira mu rugo inzira ntibwira umugenzi nakabe narisa nkata ko n'urugendo bwarwo rwari rwananije rwanesheje umutwe. Umva musore iryo jwi rya wa mushoferi ryangaruriye kure. Nari ntangiye kwinjira mu bibazo byinshi mu bwonko bwanjye by'urudubi numva nakigarukira. Nari ndimo ntekereza kure cyane ntekereza n'ibyo nsizi iwacu n'ukuntu ari heza. Ntekereza iwacu disi kamembe. Ndamureba ariko nifitemo ubwoba ngira ngo numve ibyo ashaka kumbwira noneho ibyo ashaka kurenzaho. Muramwitegereza ngira ngo nene yarabibonye ko ngize ubwoba asa nk'ushaka kumpumuriza. Ahantu ugiye rero genda hasi sinawe njyanye uwa mbere birasaba ko uzabayo ariko biragusaba kuzabayo mu bwenge bwinshi icya mbere ntuzigira umuntu mwiza cyane ikindi kandi utumva mvuze ntuzagira amahane nanone uzagenda ube mu hagati w'akazu yazi nubwo biribuzanye akazu yazi ubwo nawe nturi umwana uzahitamo icyo gukora nugenda ugashaka kwigira umuntu mwiza usekera buri wese n'akazi kawe nugenda nanone ukigira umuntu wa danje nabwo n'akazi kawe ndabona waje ngo watebeje ngo amashati iyo nkubwiye ibyakire gutyo nushaka gufatamo ibi bibiri ntuzazamuke cyangwa mumanuke uzigumiremo hagati ubahereze aho ngaho uzirinde ko bagusobanukirwa ube nk'indyarya ariko ntube indyarya cyane wirinde amahane wirinde ko hari umuntu mwagira akantu mupfa wigengesere ariko nanone ntibakumenyere n'ubu umuntu mwiza cyane n'akazi kawe shutuneza amatwi ntacyo nabashije kurenzaho urugendo rwarakomeje ariko noneho nari natinye kongera gusinzira mu modoka ngo narute ibintu nka bya bindi reka nari ngiye kwijugunya mu kirahure ntubizi se ntabwo bavuga ngo warose nawe burinda bucya ariko ngene narose ku manywa nuko birangira tugeze ku kigo cy'amashuri yari segonderi ariko kari agashuri gato cyane imiryango y'amashuri itandatu gusa harimo ibiro bya diregiteri n'icyumba cy'abarimu bahuriramo baba bagiye nko kurya cyangwa iki ndetse byagaragaraga ko ari ishuri rishyashya ishuri rifite uruzitiro rw'imiyenzi n'imihate imiryango itandatu gusa y'amashuri inshutuneza amatwi kandi yari segonderi bari batarataha ngira ngo bari badutegereje muri ayo masaha 11 nuko shoferi amuzana diregiteri w'iryo shuri usanga banyiteguye ngira ngo inspegiteri yari yabahamagaye ababwira ko turi mu nzira yarakiri muri ofisiye ninjiramo nuko shoferi bahita akata imodoka rigendera ngo ijoro ritamusanga muri iyo misozi n'ayo mashyamba ngo nihabi cyane kuko amatara y'imodoka aza nyine kagaragara muri ayo mashyamba ngo ashobora kuhorera n'ibibazo ni uko yatubwiraga yatubwiye ko iyo dutinda ko tuba imodoka yari kuyirazaho akarara mu modoka akazagenda ejo mu gitondo ariko yari gutanguranwa n'umwijima wowe urakaza neza musore wumve rwose ko nta kibazo wisanzure nyuma yuko maze kumwibwira nawe yaranzi afite impapuro zanjye muherezana za mpapuro murakoze cyane direkiteri
wageze mu gihe cyiza cyane igihe ishuri ryacu ryari rikeneye abarimu cyane. Ndetse umuyobozi w'igihugu yavuze ko tugomba kujya no mu Cyongereza. Dukeneye n'abarimu b'Icyongereza cyane, urakenewe cyane, nubwo dukeneye n'abasiyansi. Rero hano hari hari abarimu batanu gusa, uwa gatanu yahageze ejo, ndetse ubwo ni we wa gatandatu muzajya muhererekanya nyine. Undi yahageze ejo we ni umukobwa, nawe ni umujene nkawe, wigisha za fiziki witwara mu buzi na shimi. Ubu byabaye ngombwa ko umwarimu w'imibare ariwe ubikora byose, niba nawe ubizi ahubwo uzajya umufasha. Nubwo byaba atari cyane nta kibazo, ni ukwiyaminiya gusa ukajya umufasha. Eh, ndabizi nta kibazo, gusa njye nize mu Cyongereza, ni nacyo nije kwigisha. Bizaza ko mbishyira mu Cyongereza, ah bizagora abana, ariko ni nabyo Leta ishaka bamugane ngo bajye mu Cyongereza. Ato uzajya upfa kubaheraho, nanjye nzajya maca wenda mbabwire mu dutereme tw'Igifaransa. Abana bacu b'intabo muri iki gihugu babamenyereye Igifaransa, ubwo nyine Icyongereza uratangira kuri zero. Uzajya uzenguruka amashuri yose, upfa kubashyushya gusa bakamenyamo duke. None se nk'ibya computer ko tuyibashushanyiriza tukayiga twayishushanyije ko bayiga. Nuko rero reje rusine harya ngo baguhimba bakwitaniki. Eh, urakaza neza hano muri Kiberenge. Uranasaba mugane wa musore twa niki njya mubona mu Nyarwanda ukina amafilime. Ariko wowe ndabona ufite umusatsi. Muras ujureba sa amafilime yaho. Njye ndeba ibintu bitandukanye nshyira ntwindura amashene muri telefone yanjye. Tigitiro rebera filime muri telefone nawe numva rwose aranshimishije. Hey, urakoze cyane. Ariko yaravuga ngo ni Kiberenge. Inaha bu haratuje, uzitonde gusa uzahakunda. Ni no kumazi haba umuyaga mwiza cyane. Umuyaga w'inyanja, inyanja ikoraho hano. Yose ni iyo uhagaze inyuma bazakwereka. Uruhagara rwose kumva ibitekerezo bimeze neza. Hari akayaga keza cyane nanjye njyanjyeyo. Yego se, nibyo se, oh ndabikunze. Hey, narahurebye kuri internet ya numva nanjye nkunze ukuntu hameze. Eh, ishuri ryacu ntabwo ari rinini, ndetse n'abanyeshuri dufite si benshi, ni 387 gusa. Mu ishuri rero haba hiciyemo bake bake, abana benshi b'intaha ntabwo ababyeyi babo bakunda kubashyira mu mashuri. Ubwo keretse nk'abaturutse hirya nyine ku kari segonderi. Muri iki cyaro cyo kubona umwana uzamutse akiga ntibabazi n'ibyo ari byo. Ababyeyi babo ntibabyitaho. Gusa ikintu kiri bukugore kitugoye, ariko turafatanyiriza hamwe, ni ahantu uzajya urara. Ariko turakoresha uko dushoboye, ubona ahantu heza uzatura kandi hanatekanye, ahantu hegeranye n'ishuri nyine. Se mwari muri urute w'umusore araharira, aramenya yagiye. Niyo uri kugufasha gushaka ahantu heza, ariko menya hari undi arapfa kugufasha nacyo. Nuko nyuma yaho dukomeza tuganira, umuyobozi w'ishuri directeur nyine yambwira amagambo menshi, amagambo ameze nk'amareshya mugeni. We yanganiza nk'umucuruzi uri kongoza umukiriya ngo mpagume, bigaragare ko hari n'iryamucitse. Hari abarimo ngo bajye bahaza bagahita bahava bakigendera rwose ntibanakore. Hari kure cyane, rero utabyumva gutyo, hari kure. Yarandeshyaga cyane anyirehereza nyine ngo mpakunde. Kuko none nabwiye ngo gutegereze, hari abampaye impamvu ngo bafite impamvu zihuta, ubu akazi karangiye. Hari abarimo bakiri hano, reka ndebe babashije kwihangana ubasuhuze mumenyane. Ubwo ejo nibwo nzakwereka abo barimo bandi, nkwereke n'abanyeshuri nabo bahite bakumenya nyine. Amenye ko ari wowe bazajya babwira good morning teacher uzajya ubigisha Icyongereza. Nuko ninjirana na directeur mu biro by'abarimu, ari naho barira, nasanzemo n'ameza bazenguruka bakariramo. Ariko twasanze hasigayemo batatu gusa, umukobwa waje ejo, mwarimu w'umubyeyi, hanyuma n'undi mwarimu w'umugabo. Umwarimu w'umukobwa waje ejo nyine nawe naramubonye. Gusa nese numva nshimishije, numva ndishimye, numva nguwe neza, numva merewe neza ku mutima. Rero bitewe n'uwo mukobwa nari mpabonye, umukobwa wari uturutse mu murwa mukuru, nawe w'umwarimu turi mu kigero kimwe w'icyo gihugu. Numvise nshimishije mu barimu bose yaranyeretse. Umutima njye nahise mbona ko mbonye umuntu tuzajya twiterera story, tukaba twakwiterera imisingo wenda tugahuza. Ibyo nibyo nibwiraga mu mutima. Abarimu benshi wabonaga bakuze, nkuko na directeur yari yabimbwiye, uretse njye n'uwo mukobwa gusa. We ngo yari kujya yigisha Igifaransa, njyewe nkigisha Icyongereza ni nyine. Ariko bari banambwiye ko nzajya mfasha uwa physique na chimie. Umukobwa we ngo bari bambwiye ngo ajye afatanya nyine yigishe ku tundi dusomo tw'ibisosi, ngo nitwe yari kujya yigisha. Nuko directeur itarembuza uwo mwarimu w'umugabo waroho ngaho, nyuma y'uko maze kumpresenta aramuhagurutsa. Nuko nanjye ndahaguruka dusubira muri ofisi ya directeur. Nari mu mutembe, nkuko ubibona hano haje umushyitsi. Urebe umukobwa mwarimu Monique we, ngira ngo yamaze kumubonera aho azajyaho. None si uyu musore tumufashe dute ko ari umushyitsi, kandi ko ikibazo cyaho kizi kundusha. Directeur yabwiye ari cyo mwarimu twari twavanye mu biro ngo ni mwarimu mutembe. Nyuma yo kubitekerezaho nyuma y'akanya gato, mwarimu mutembe afata ijambo atubwira ko ngo hari umusaza ajya acaho ngo avuye kwimwira akantu. Ngo ni umusaza wo muri karitsiye yo hirya, ahantu hirya ariko si cyane, ahafite inzu nini cyane. Mbona rwose yanacanye mu gihe intahana n'umuriro uhaba. Icyo namukundiye aba yacanye, ubona ameze nka
ntibaraguze murasire hacana rwose hari nk'amaburiye inzu nziza iri ku rwego rwa mwarimu rujisiro sine insirimo icyo gipangu cye ni nk'umudugudu ni kinini cyane turavano na mwarimu mushya reka turete tugera tujye no kubaza naramujyana no mu rugo uyu munsi yarari wanje nta kibazo twamucumbikira namucumbikira na madamu ntacyo ejo naba yashyize ibintu bye byose ku murongo akagura wenda nk'amatora n'ibindi bikenewe by'ibanze ngo bizamusaba gusubira ruguru ku isantere nabwo ngira ngo amafaranga yazamugeraho yo gutangira iyi directeur nawe ryungamo yo gutangira ubuzima mwe bahaba barimo ngo nkamwe bari bahaye uwo mukobwa ngo yamugezeho uyu munsi nawe yari yahageze ejo ee ndumva ari byiza cyane noneho reka mbare kure mbabohore mwihute munabaririza iyo nzu wa mugani mwijima utaraba mwinshi mwijima winahaseho gicuku kitaraniha niyumva sanyo nizinaze nagira ubwoba mugende hakiri kare umuyobozi w'ikigo yavuze atyo amaze kutubwira atyo Tegiteri nta kindi twari kurenzaho batangira urugendo mfata agakapu kanjye gato n'utuntu duke ndi bukeneye mu gikapu kinini kinini ngisiga mu biro bya direkiteri nico tuneza amatwi ngo inzira ntibwire umugenzi iyo menye ibizava muri urwo rugendo twari dutangiye na mwarimu mutombo nayo guhita nkata wenda nka nitahira n'akazi nkakareka nayo amafaranga yabo nkayareka reka twikomereze yamaze kukubwira ko ibintu byanjye n'imbisi muri ofisi y'umuyobozi w'ikigo cy'amashuri igikapu cyanjye kinini cyane ahantu twari tuganye rero mu ntembera yambwiye ngo ajya haca yavuye kunywa Abanye harimo n'urugendo nubwo yarabeshye directeur kari hafi. Urugendo se rw'iminota irenze 25 ntibararurirurire cy'amirongo 3. Turutambika turenga akantu kameze nk'agashyamba bwari butarira ariko ubona bigenda bikurura. Nuko tugera ku nzu y'amatafari ariko amatafari ubona yakera cyane, amatafari atarigeza ahura n'ibishahuro n'ibipande. Turakomanga mwarimo asuhuriza mu ijuru ryo hejuru hazamurijwe. Imakanya hasohoka umuntu umeze nk'umukobwa ukuze w'umumama ubona ariko mu gituza ameze nk'utaronsa. Tayi yari imeze nk'iya yoroneza neza afungura urugi gusa yari afite mu maso ubona heza cyane n'iminwa myiza ubonaga rushoye urubwiza mu maso ariko hasi ho yari afite n'amaguru manini ubona afite amaguru meza cyane nicyo kintu ngira ngo yarushaga yoro yaje yifunze igitenge mu gituza ubona ari nk'umumama asoma umukobwa asoma mama ariko ubona afite utubiri duto cyane ariko yari afite inzobe yaka mwiza cyane yabashije kutugera imbere mwarimu arahageze Mwari murahageze? Mwari mu mugi ko mwarahise noneho. Urakoze kudusuza mwarimu. Urakoze mushiki wacu. Mwarimu wewe wumvaga icyo yiri azwiho ari kunywera kane ibyo bindi byo kwitegereza ngo ubwiza bwe wabonaga bitamufasheho. Murakaza neza. Mbahe kari buse mwinjira imbere. Ntabwo dutinda. Oya mwinjira nta abantu bajya bahaganirira hanze. Katwe bahantu. Ntiwumva se ko muri kubazirizana muzehe. Muzehe se turahamusanze. Yaravuye ariko agurira ahita agaruka. Mwinjire nta muntu ujya uguma hano hanze. Mwinjire mumutegereze. Muzehe ntajya abyemera. Niyo niyo mabwiriza ye nanjye yarabimbujije uwo mama yavuze atyo ngira ngo ni umuco wo muri icyo gihugu no muri ibyo byaro nge ntacyo nari kurenzaho narabyakiriye agahugu umuco ngo kandi umuco ariko twe ntabwo gahunda yo gutinda twari dufite mwarimu mutembe yavuze ibyo uyu ni umwarimu mugenzi wanjye mushya ikimuzanye hano nta kindi yaraje gushaka inzu yo gukodesha akeneye icyumba wenda nk'icyumba na saro byo kubamo n'umusore hano se yahabona icyumba cyo kubamo ndabizi mugira amazu menshi kurya saa sita zijya ku ishuri nimugoroba yiriri hano mu gasantere ntabyo guteka akeneye inzu rwose ntuyo kwihengekamo nta kindi inzu icyumba na saro ko yandibutse hariyo icyumba kimwe ariko ni kinini cyane ashyizemo rido byahita biba nk'icyumba na saro kirahari nkabona ntireho akajijo kirahari hanze atekereza ibyo bivuga ariko sinzi niba icyo cyumba yagikunda kuko kigiranye na toilette uwo mukobwa ukuntu yari ameze ariko se mukubwiye gute fata yoro umuhe amaguru meza hasi umuhe n'agasura keza ariko wari inzobe cyane inzobe icana inzu bitavangiye wagira ngo kuva wutsa ngo aba mu nzu gusa wagira ngo nawe ndubukura anywa amata gusa nta kindi kintu yemerewe kurya wagira ngo ntajya nasohoka ntazi n'izuba yavuze atyo atwereka icyo cyumba atunga urutoki twese turahindukira turitegereza dusohotse hanze reka tujye kuhareba wa mugani wabona nahakunze ntitwirirwe tunazenguruka mwarimu mutemba avuga atyo nyine nanjye nuko nibyo mvuga ubona nshyushye cyane ubona nayo yagaye nubwo wabonaga icyo cyumba cyegeranye na toilette oya se nkubeshya nshuti neza amatwi igihe sinjya menya kwirarira nese numva nkunze aho hantu ikindi se byari bitewe n'uwo mumama uburyo yari yaje yifunze icyo gitenge n'ukuntu asa n'ukuntu ubona ateye neza cyane wa muganya bafite abana sakamabere yagaragara nk'ahatonyeje menya ari umukobwa nabonaga ari nka yoro umwe bavuga ngo yarabuze ngo ntajye abone kumpagaze imbere ariko yabonaga ari mwiza kurushaho cyane mu maso n'amaguru yari meza cyane ndetse ubona afite n'inzobe nziza cyane itavangiye cyangwa itasize ibintu igitoma atari igituku ariko sinzi uko nabyita sinzi uko nabigusobanura ngo ubyumve ariko ndetse numva makunze pe iyi nzu nubwo yaba imeze itege nayibamo no ku muryango narajya mparambara ariko nkabona uyu mugore nkajya byibuze muri yanga mutera akajisho
Ntangiye menye ndi mu myaka y'ubushyuhe. Umu mama asubira mu nzu ajya gufata imfunguzo ngo azadufungurire. Ugiye ndi kureba wa mu mama kwagiye nyina agenda. Ah, nitegereza umuryango. Amukobwa niyo ari umukobwa niyo ari umu mama ariko mwari mutembera mwise ngo mugabo ari he ngo muze ari he. Kirango n'umugore uwo musaza. Ha. Kuntu yagendaga yarafite tayi. Icyo gitengere yiziritse. Ya navuze igiranije na yoro. Na yoro ntiyamuhagarara imbere. None icyo gitenge cyoroshye yari yakeneye. Yo kuntu yatambuka ukabona biratitira kuntu yagendaga mu mutwe nahise numva neza neza mvangiwe ese nibwire ko nubwo haba ari ku kibaraza cy'icyo gipangu najya marara nkanabishyura ariko nkajya mubona byibuzo nkiri muri ibyo nkirebaho wa mama yinjiye mbona bisikanye n'ikijango kinini cyane ikijango cy'umukara ubona cyatamiye injango nini ubona imeze nka zanjango zo muri resitora zikikuba ku maguru y'abakiriya nini cyangwa ikijango ubona nko muri butike baracyoroye ntumenye impamvu cyarakuriyemo wenda wari akabonye ari gato ariko nyuma wazagaruka ugasanga cyakuriyemo cyabaye nk'igisimba none icyo kijangwe kigeze kuri uwo muryango gihita cyicara ku maguru yacyo y'inyuma gihagarika amaguru y'imbere amaboko nyine gisa nk'ikiyashinze ariko kirakomeza kirantumbera kiranyitegereza nk'icyarakaye irasutama nyine ihagarara rirakomeza irandeba nanone nk'ibisanzwe numva umubiri wanjye urishishe numva twengeho twanjye tuje mu muyaga umubiri wanjye urishisha cyane umva n'umusatsi umeze nk'aho wegutse umusatsi wanjye umeze nk'aho uri kwibara ku mutwe ntibikira umva umubiri wanjye ujemo ikintu kimeze nk'ikiyaga cy'ibeho cy'imbeho nyine cyakurikiye rero rero injangwe nayo yakomeje kunkanurira amaso nka ko nk'ubu ufitanye bifu n'umuntu mukamwahurira nk'ahantu ariko nko mu kirori yicaye hakurya yicaye hakuno mwajya mureba ukamureba ikijisho nawe akakureba ikijisho nuko iyo njangwe nibyo yari imbereho ukongera ugahindukira wenda ukaza kongera kureba kwa muntu akikureba nawe nahindukira nagaruka nkabona icyo kijango kiracyandeba nibikira bidahumbya none icyantangaje wa mwari mugenzi wanjye mwari mutembe wabonaga atameze nk'atari no kuyibona bo nta kibazo afite ariko nanjye sinari kumubwira ngo rebe iriya njangwe mu nibwo tugihura aje kushakira inzu mire nk'injajwe nagiye kuvuga utuntu tudasobanutse nanjye ndabyigumanira ariko numva nagize ubwoba nahabutse numva nahabye nk'umuntu aguhabye mutanavuganye inshuti neza amatwe nuri inshuti yanjye nawe iyo njangwe uyibonye sha utikanze sinzi ifu waba usonze nawe uyibonye wakikanga mutembe ugira ngo ntiyari yanayibonaga cyazwe se ko numva ngo ari kwimwira akantu ariko nawe ndacyanganiriza kubona ari umwana mwiza mwari mutembe disi babona bo mu cyaro nyine baba bazi kwakira abashyitsi kumugera mu cyaro ukabona barakwishimiye bose niko yari amereye iyo nshanga yari iteye ubwoba cyane pe si nkubeshye mwari mwari ko hari ibyo yavugaga mvugisha ariko sinzi ibyo yavugaga nkubwiye ngo yambwiraga ibiki sinanabyibuka njye nireberaga iyo njangwe nk'ijisho nkareba hirya nagaruka nkabonera cyandeba injangwe uzi ko yandebaga ukagira ngo irimo iranyigaho ubwenge bwanjye bwari bwimutse mu gihe nkiri muri ibyo ijwi niryo ryankanze ryaturutse inyuma yacu mwarimu murakaza neza ko muri hano yari umugabo ubona ukuze umeze nk'umusaza yakenyeye ibintu bimeze nk'iby'amasayi ariko by'imikara ariko nari nagiye mbibona no muri hahandi twari duteze imodoka hari ababyambaye ntabwo byantunguye rero afite n'agakoni mu ntoki agakoni kariho ibintu bimeze nk'ubwoya kugira ngo nyine n'umurimbo w'abasaza bo muri ibyo bice muzimakati mwamubonye muzimakati meze mute mwarimu yavuze ibyo ubona ameze nk'aho nyine ashaka gushyenga n'uwo musaza agenda amuhereza ukuboko ajya kumusuhuza nanjye amaso yanjye yari arimo atuza kugira ngo nifate neza ko nawe amaze kubona ko uwo musaza ariwe nyir'urugo nitware neza nyine nka kumwuka mugomba kwitwara neza ku muntu ugiye kuguha serivisi icyari gukurikiraho cyari kugarura amaso ngasubiza amaso yanjye kuri wa muryango nkongera nkarebana na ya njangwe yari imeze nk'ishaka kumbikamo ubwoba kumpabura kugira ngo ndebe uburyo ukomeza kwitwara gutyo nk'umuntu uri gukanga undi murakuganya nk'uko guhumbya kuko ibyo ari bibaye byari amasegonda make cyane nari ngiye guhitamo nk'umuntu ugiye guhita azimira ngo ahite yikubita hasi uzi impamvu kuko narahindukiye amaso yanjye ntiyongeye kubona ya njangwe iyo aba ariyo igenda niyo kuyibona irimo isubira mu nzu cyangwa itambika ikata ku ruhande rw'inzu yari imeze nk'itwawe n'umuyaga ahubwo amaso yanjye akubitana na wa mama ufite tayi nk'iya yoro mama wari uvuye gufata imfunguzo mureba mu maso yari mwiza cyane mu maso ntibyasa afite n'amaguru meza cyane ntabwo ari nk'aya yoro yari afite amaguru meza icyo bari bahuje ni amatayi gusa no mu gituza ntese mera nk'uwikanze mera nk'ugize ubwoba umutima wanjye ariko numva urimo uratera cyane ubwo umusaza na mwari mutembi bari umusaza amuvuye ku ruhande mu ya mashyengo y'abasaza asa nk'aho bongorerana baganira ku tuntu n'utundi ngira ngo wenda mutembe mwarimu mutembe ahita amubwira n'ikibazo kituzanye njye nkomeza kwihagararaho ngaho ndeba muri uwo muryango byari kuba byari bayoye nk'akanya ko guhumbya kuko ijwi ry'umusaza ryatuvugiye inyuma
ukuntu yatugezeho ntago mbizi nta mirindi yatwigeze twumva sinabimenye naranyirukiye kuko sinatinze mu minduke niyo njangwe sinongiye kuyibona icyo kinyawo rwose nako ntugiye kukibona pe nta kiti kinyawo kuko cyari kinini none gifite ibyo yacyarakuze cyari kimeze nk'ibyo bibuga bya kizungu ariko ubona kireba nabi cyane mu maso none ikijangwe nyine kimeze nk'ikirakaye ndamubita nuno na mama soka yo filime yari imbereyeho nkora ayo masegonda ntago nimvishaga uburyo bega bise biba byose bikaba bisobanutse kisi nimvishaga ko ari byo ndi buhure nabyo mpindukiye numvaga ndi bwongere kubona ya njangu wenda iri kwirebesha iryagize isoni noneho ariko mpita nyibura mpita na mama ari gusohoka kandi nawe mpita nkubita n'ubwiza bwe ubwiza bwe nabwo bwari bwankanze urumva nandi kuvangirwa meze nk'imbwa iri kureba filime uko mpita nyamaso na mama mbona asareba icyoroshye aramwenyura yirebesha hirya arongera arandiba nkuta n'amaso yambaye amaso meza ahita mira nkwiriye nkwitetesheje atareba hasi arahindukira kugira ngo yambare kamambiri areba mu muryango wahaturutse mbega amatayi mbega amatayi hari ibyo buryo ateretse ahita akata akayaga gasaga nkakubita cya gitenge mbona ku kibe ahita azansanga nyine nkundiba nkaho ari ngere kureba aho nari mpagaze ntegereje sheri wenda ari kuza nsanganira n'utwo tuntu yarankoriye ariko yarazanye imfunguzo mugabo mwiza mugabo wanjye wahagarutse nibyo uwo mugore uri kubwira ko gasaza ngo mugabo wanjye ubona mwishimiye mbona ni ibintu bitajyanye hari ibintu ujya ubona amabara atajyanye nk'umuntu yambaye ikintu hasi no hejuru ukabona ntibijyanye nabonye njye ari ibintu bitajyanye sinkubeshye uwo mugore we yarameze nk'abagore b'abanyamuke ariko ari icyobe cyane ari icyobe cyane bitavuze ko ari uwo mu cyaro kuko umugore wo mu cyaro ubundi baba bajya mu mirimo ubona biyanduje ubona bajagaraye ariko yarameze nk'umunyamujyi ubona ari umuntu usirimutse none ari kubwira ako gasaza ngo mugabo mwiza ngo mugabo wanjye muri icyo cyaro twagiye imodoka zajyanye nka ruha abantu bagenda bandukira byari binyobeye sinkubeshye nawe byakuyobera nshuti neza amatwi umusaza we yarakoze ahubwo wabonaga yakavuze ati sogokuru ati ndashe ati waje sogokuru ngo mugabo mwiza ngo washe byari bisekeje yanyuze imbere ari kubona ari mu bushake yikaraga kugira ngo anyereke ko anyemeje nyine amabona y'uzunguza afite neza cyane pe kugira ngo nawe urabizi ko hari umuntu ubona ukabona ararenze kugira ngo yatanze komande cyangwa yagiye mu buturukiya gukoresha taye kandi ibyo yakoraga byose wabonaga bikorana ubushake kugira ngo anyemeze anyuraho agendaga naho wa musaza yarahagaze ntangize mbona arikaraze cyane agiye nk'aba bakobwa bo mu makaritsiye nyine ya za Nyamirambo ibambaye bya byenda birebire ukuntu baba bari kwigendesha yazi ko afite ikibuno kiri kugaragaramo imbere cyangwa bo mu ngagara nuko mu gihe nkiri kuzubahara nshaka kongera ngo ndebe ko yanjangwe cya kinyawo kiri bugaru cy'ahandi urumva njye bari bansize hirya n'abitaje banyitaruye bose mbarebyeho ndeba n'uwo mugore ukuntu yagendaga n'ukuntu ahise ahagarara asa nk'uwegutse inyuma atandukanije amaguru mwarimu umutemba ahita ndembuza bitambwira ngo nze mbegere ngenda ngana aho bari bahagaze nyine muzemakati uyu ni umwarimu mugenzi wanjye wari uje gushaka ko yakodesha hano mwarimu aramperezanta kuri uwo musaza yewe musore umeze ute ariko umusaza wabonaga nyine ameze nk'uvugira ku mutsi w'iryinyo ndamusuhuza mwohereza ukuboko ariko muramukisha amaboko abiri ukuboko kumwe nagufatishije nyine ku gikonjo k'ukundi kuboko mwohereza ikiganza muzehe aranseka ngo urabona ndi umusaza cyane se abasore b'iki gihe rwose atarandekura ukuboko ahita ahindukira areba umugore we mu maso ntukamubaza ikibazo wamaze kumuha amabwiriza y'iki gipangu cyacu se uyu mugabo mwiza ntabwo ndayamubwira icyo ni cyo wari guheraho rero uri kubanza ukamuha amategeko n'amabwiriza agenga hano mbese mugabo mwiza karibwo nawe uhise uhagera ko ntarabajyana no mu cyumba ngo bakirebe ntikanzeho gato ariko biba ngombwa ko ntuza kugira ngo nuve mu mategeko yo n'amabwiriza ngo bigengwe ngo icyo gipangu by'uwo musaza makati none se ko mbona usa nk'umusore mu maso ufite umugore muzehe makati nyine ngo ni makati ahita ambaza icyo kibazo oya ndacyarengara guze niba nta mugore ugira rero hano ntanzu nahaguha utasaza kutuvangira abantu bose duhamaguzo hano baba bafite abagore babo cyangwa akabaza ari umugore afite umugabo kina mwarimu mutembe duhita turebana mu maso muze fashe uyu musore fashe umusore aturuka kure cyane nubwo azi indimi ni umuhanga pe azi indimi rwose aranavuga neza ariko urabizi inaha bizamugora cyane kubona inzu yo kubamo kandi urabona ko ari umusirimu kandi ni wowe musaza usirimutse dufite usajye kurara ku nzu zikurungiye koko n'amase ni umwarimu mwarimu akomeza kwinginga wa musaza aranyitegereza cyane ubona yumumirije arongera aranyitegereza mbere y'uko abaza ikindi kibazo uturuka hese wa musore we uruka ahantu bita za Rusizi mu Rwanda Kamembe nyine umusaza yishima mu mutwe mbere y'uko agira icyo arenzaho ubwo se urumva amategeko n'amabwiriza byo muri uru rugo uzabishobora wowe
nzagerageza mbishobore muzi nta no kumubaza ngo mu yumutegeko nayahe nayo mabwiriza mitamu bukansubiza gutyo je nabyita ko rubuswa bwinshi nari impuze ngirango ikindi nacyo kibaza abasore benshi duhuriyeho baba bi Burundi cyangwa bo mu Rwanda twe dushaka kugira icyo tubona cyangwa kugeraho ntago twe turebe ibindi twe tuba tugira ngo icyo kintu dushaka kitugereho gusa tukibone tugikoze imitwe y'intoki tugikoreho tugifate tukipfumbatise ha njewe rwose cy'umusinkobeshi uwo mugore nari impabunye numvaga ndi bwemere bishoboka byose cyo kizubazo ha ndabonaga ko gasaza gakeneye ubufasha katamushoboye ako gasaza wagira ngo kandi baga mu bitekerezo kare kakimfashe mu kiganza gasanga nk'akanjigiza gasanga kankandiramo numva kankanze intoki uzashobora amategeko ya hano gahita kandekura kankanze ikiganza numva gafite imbaraga ahubwo nta naho duhuriye yirango kagira ngo kanyumvishe ko gafite imbaraga nyinshi cyane kankanze nk'amasegonda abiri gusa nabwo umuntu numva ko katakoresheje zose ariko nari numvaga intoki rwose kazi kanze pe kazi jajengereje kinese nikanga ahubwo imbaraga zari zimeze nk'umusoro ahubwo umusore umwe wakoze siporo rwose zirinze igeje urugero gafite imbaraga nyinshira ariko kese kandi kora kankanze amasegonda abiri katankanze cyane wagira ngo byagiranga nsubize amwumvisha ko umugore amushoboye gese natekereza ko kamupfusha ubusa kagira mu buryo bwo ngira ngo kansubize wagira ngo kandi baga mu bitekerezo bo kugira ngo wenda kanyemeze cyangwa wenda nuko yarabonye nitegereza umugore we yari yaberakariye aho umugore se ko nta muntu utamwitegereza uyu mugore buryo ateyera ha sinzi ukuntu kamushutse ariko abantu abenshi tujya duhubuka wa mugani simvuge n'abasore gusa umuntu akakubwira ngo usinyane amasezerano y'akazi ugahita uhubuka ugasinya udasomye ibiri hejuru ugasanga nyuma hajemo ibibazo uvuga ngo wasinyiye inguzanyo kandi uzi ko wasinyiye umushahara noneho uvuye nko mu bushomeri nkanjye uhita usinya ibindi bikazaza nyuma amafaranga yakugeze mu mufuka urasenya ibindi bikazaza nyuma uri kumva ko amafaranga aryoshye umusaza nta kindi yarengeje uhise afata izo mfunguzo umugore yaramuhereje asa nk'uwiyitse yango niwo muco wabo arongera ariguka agasaza akaguma gahagaze nyine karazakira umugore yarafite amano meza cyane naye nunamye ndi kureba hasi afite ikirenge cyiza cyane umusaza ahita atera intambwe agana kuri cya cyumba avuga ngo tumukurikire nge na mwari mutembe rero ntitwatindiganya duhita tumukurikira nyine wa mugore wa ntibari wa mukobwa ukuza ariko intaronsa bitewe no mu gituza cy'ukuntu hameze ubwo noneho yari yagiye inyuma yacu ngira ngo yarabonye ko ashobora guteza ibibazo ntiyongera kutujya imbere nawe yari yiyizika umutekano ashobora guhungabanya asaza gafite imbaraga zidasanzwe nyinshi cyane mu kabokora afungura iyo nzu nyine yaragiye kunkodesha icyo cyumba kimwe atari icyumba na saro nuko twinjiramo imbere twarinjiye inshuti neza amatwi nkubwiye ko icyo cyumba nahageze nkumva ndikanze sinaba mbeshye nawe wakikanga impamvu nayo ndi bitewe n'ubwiza imbere hari hafite muri iyo nzu cyari icyumba kinini kinini rwose cyavamo ibyumba bibiri na saro binini wisanzuye ushyize muri do hagati ni nawe umubare ngena n'imisema aterera umutima wanjye ntabwo uhise ubyakira nemere ko icyo cyumba kiri aho hantu mu cyaro ukuntu imbere hakoze ntabwo ari nk'inzu zo mu cyaro ni inzu zo mu mujyi none se niba kiri naho ngo icyo cyumba hanze ukuntu hamezeho hanze hari habi ntihanacapiye ndongera mba nkujijisha kugira ngo numve ko ntinjiye mu rundi rugi aho ntungutse ahandi hantu kugira ngo nsohoke hanze nongere nitegereze ko ahantu muze yatwinjije niho twarebaga cyangwa hari ahandi tuzengurutse nkisohoka ngana hanze mu muryango mpita nkubitana neza neza imbere y'umuryango ngungana na wa cya gisupusupu amabere ayakubita mu gituza cyanjye nuko asa nk'uwikanze ahita areba icyoroshye tumara nk'amasegonda ngahe turi kwitegerezanya mu maso afite mu maso heza cyane mbega iminwa we mbega lipsi nk'ibyo uruhu rwe mbona rumeze nka rwa mwana muto cyane rwose afite uruhu rwiza cyane ruratoshye iminwa imeze nk'iy'abakobwa bo mu mijyi baba basize amavuta ubona iminwa iri kubengerana ukabona ameze nk'umuntu umaze kurya irindazi yakanazwe mu mavuta menshi afite mu maso heza cyane afite baby face ibyo byose byose turabona mu maso ariko imibiri yacu igikoranyeho mu gituza turi kurebana nyine nuko dusa nk'abasubira inyuma gato amvaho agiye nanjye ndasohoka hanze ndiruhutse shitani atsindwe nakunesheje shita neshwe mu izina risumba ayandi yose nikanze mvuga ntyo ariko mbivugira mu mutima wanjye ndebye hanze maze kuhavuya mbona neza ko ari hanze kari kuhameze utamenya ko mu cyumba ariko hameze mu nzu nyine mo imbere ha hari heza cyane ariko uwo musore se ko mbona ari kugenda agenda agiye ahise ajya he numva ijwi rya muzehe makati ririmo rirambaririza ijwi rya rimeze nk'irikarishya ariko mpita ninjira nihuta ngaho inzu ushaka ngiyi rangete si ngizi si ibara ryiza amarangi si ngaya si mashya si amasirimu aya makaro hari icyo wayagaya si amakaro meza cyane aya makaro arahinze ni wowe uri bwinanirwe gusa nyamara ikibazo cyanjye mfite ni kimwe ikibazo ngifite ni kimwe amategeko n'amabwiriza yo muri uru rugo uzayashobora umusaza yakomeje kuvuga ibyo atsindagira ibyo bintu
avuga ngo niba numva nzashoboraga amategeko n'amabwiriza byo muri urugongo aribwo nemera kujya mu cyumba cy'inzuye cy'igipangu cye. Mwarimu nawe ni umuntu mukuru yumvishe wa mugani muzabisubiyemo inshuro nka zingahe, atambikamo akantu ariko wakamubwira ayo mategeko n'ayo mabwiriza byo mu rugo rwawe wakomeje kuvusubiramo. Njye numvaga ngiye kwikiriza none mvuga ko nta kibazo nzabishobora bitewe n'ukuntu nari ndebanye mu maso n'uwo mugore we w'igitomati, wa mugore umeze nka yoro nyine kuri taye. Mada, genda unzanire umusambi hano. Musaza yategetse umugore ngo ajye kuzana umusambi. Aragenda agarutse iragarukanye umusambi munini mu ntoki. Nuko urambira mbura muri icyo cyumba hari umusambi munini cyane utatsemo ibintu kugira ngo bafite umwihariko wo kudoda imisambi, kuboha imisambi muri icyo gihugu. Iki gihugu cyabo hari ibintu byinshi nagiye mbonamo tudafite twebwe rwose. Nuko umugore we yicara mu muryango yitambitse, icyo narebaga narebaga amata ye gusa n'ikibiro cy'inono cyagaragaragaho gake. Cyakekeke kiratoshye, narebaga n'inzobeye iraburiye. Ikindi narebaga byari mu gituza cye n'imitemeri. Ikindi nakurikizagaho byari iminwa ye n'amaso ye. Imisatsi yo ntakimbwiye cyane, sinyumupfundo cyane ubwo yari afite imisatsi miremire cyane ni nyinshi. Ikindi kintu nkunda narebaga amano, namureba ku mano nkumva none ndamwishimiye cyane. Narebaga nkabuka nkabona uburyo aka gasaza akabyungukiramo pe. Cyategereje nuko umugabo we ahita andeba mu maso. Musore, umusaza nyine atangira kumpama wayize, atangira kwinjira ku murongo agira ngo ambwire nyine. Ndatuza cyane kugira ngo mwumve mutega amatwi. Ameze nk'umpuye kure nyine, ndagaruka ngaruka muri business yo gushaka inzu yo kubamo. Iki gipangu cyanjye cyose uko kibona n'abapangayi bose mfitemo, ntabwo mfite abapangayi bake, ariko amategeko nayakubiye muri atanu ntabwo ari menshi, ni atanu yonyine. Mvuze ko hari n'amabwiriza yayo. Umusaza yambwiye atanu ariko afunze ingumi asha nk'usa nk'unkanga nk'uyinyereka gutyo, nk'uko umuntu avuga ati ntabwo ukubita ingumi kaze ari intego ze ya kabiri. Ambwira ngo afite amategeko atanu ngo n'amabwiriza yayo, ariko asa nk'uri gutunga ingumi azizengurutsa nyine, ayizengurutsa ayizengurutsa. Nabyo numva mbikizemo ikikango, nk'aho yakambwiye ati ingumi ndayigukubita ati nzagukubita ingumi. Abasaza nyine baba bafite ibintu by'amaringushyo ahimbwira yizengurutsa, ariko yari yashyizemo imbaraga. Akomeza ambwira nyine ko ayo mategeko n'ayo mabwiriza byo muri uru rugo ngo ari bitanu. Nuko akomeza kumbwira antunga urutoki ngo nuramuka ushoboye ayo mategeko, ariko arambura ikiganza asa nk'uyoroheje, ugashobora n'amabwiriza yo muri uru rugo, ubwo nta kabuza uzaba wanashoboye kubana nanjye mu mahoro. Nushaka ntuzananyishyure. Muzehe yanyuzagamo agaseka, ubundi bitunguranye ukabona ahise aba nk'urakaye. Bari bancanze mbega we n'uwo mugore we bari batumye mvangirwa. Umugore we yatumaga mvangirwa mu buryo runaka, umusaza nawe akaza mu bundi buryo runaka, mbega nkagumamo hagati. Bari barimo kunyina nk'agatenesi. Umugore we yari yanyishimiye cyane, akandiba akabona meze nk'ugize isoni akibiramo agahita yirebesha hirya, akongera kugaruka tugahuza amaso. Mu kintu nabaga ndi kumva umusaza nawe ameze nk'uri kumbika mu bwoko n'ayo mategeko n'amabwiriza y'ibingo bitanu. Mwarimu Makuti we yabonaga nk'aba bagabo bo mu cyaro yitekereza gusa hari ikigage gishyushye cyangwa ukuntu ari buze kujya kunywa akantu mu kanya. Wabonaga we turi kumutindira. Umugore twakubita n'ijisho yamara kuyatereka agahita yirebesha hirya. Muri abo bantu bose wabonaga umugore nta wundi muntu ari kureba, ari njye yitegereza cyane, kandi aba ku ishati akareba igihagararo cyanjye akanyitegereza, ariko agashaka ko tuza guhuza amaso. Nyuma y'igihe twicara dutuje, muzi yagiye gutangira kutubwira amategeko nyine n'ayo mabwiriza atanu. Harya wambwiye ngo uturuka ngo mu Rwanda, ambaza icyo kibazo mbere uko avuga amategeko n'amabwiriza ye, namvuga natangiye no kundambira. Yego muzehe, niho bita i Kigali harya? Muzehe njye nturuka aho bita Rusizi. Rusizi ni izwi cyane, Kamembe ngira ngo ntimuyizi cyane. Harya babita Bashi, nimwe mwitwa Bashi? Muzehe urahazi se? Njye ndakuze ntaho ntazi. Hari aho ntemerewe kugera se wa musore we? Oya muzehe, si ibyo nashatse kuvuga. Papa ni umushi, mama nabo bita Bakonyine. Muzehe yambwiye atyo, nuko atangira kumbwira ngo ayo mategeko n'amabwiriza. Ariko ubona agiye gutanga amahame menshi. Inkuru yacu nziza yitwa Umugore w'Ishyamba, umugore mwiza w'umuntu wakunzwe n'igini yankozeho. Ibi byose ni mu ishyamba ry'ikibira. Ese ni ibiki bigiye gukomeza? Urakaza neza mu gice kigiye gukurikiraho, kiraba igice cya kabiri. Mu kindi gihugu mu ishyamba ry'ikibira, umugore w'umuntu wakunzwe n'igini nawe akankunda yankozeho. Ntuze gucika rero, iyi nkuru iraryoshye cyane, irimo ibintu byinshi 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 byo mu mpande zose. Hari ibiryoshye, hari ibyigisha, hari ibiteye ubwoba, hari ibishimishije, hari ibisekeje, hari ibibabaje. Ngukumbuje igice cya kabiri kiraba kiryoshye cyane. Nk'ibisanzwe rero, uri mu nkuru z'urukundo mix, ngira ngo uzi itandukaniro ryacu. We love you so much, peace and love. Wari kumwe na Karema ugukunda cyane, hamwe na timu yose, timu yandika inkuru z'urukundo mix. See you mu gice gikurikiyeho, udropping comment aho ngaho. Niba utarakora kuri subscribe ntubyibagirwe. Peace and love.